Episode ya kane, nshuti zanjye. Iyi ni Wakwetu TV. Ibuka nyamuneka ukanda subscribe, niyo nkunga yawe ikomeye, no kureba iyi video ikarangira. Episode ya kane, uwarusomye urwishigishe ararusoma. Uyu munsi tuzanye uwarusomye ahantu ho twari turi bushize. Do sore inzutsu, sore inzutsu, ndakwiyamye. Ako kanya rakomanze. Sore inzutsu agira ubwoba. Dore sore inzutsu, sore inzutsu, hagarara wa kigoryo, hagarara. Sore inzutsu, sore inzutsu, urugoryi, fata inocyo, kubita inocyo, wapi, biranga. Sore inzutsu baramuswase. Angirije. Nta muginga ara, nta kintu yangirije. Habaye? Ayo mama we, mama we, ayi urebe ubura umwediteri ubisobanukiwe byokoze hakurya. Ute? Tuzi uvuge, tuzi uvuge, bigenze bite? Habaye iki? Habaye iki ko mwe n'ikintu cyirukanka kikamputaza, nawe nkakirukankana kikancika? Bigenze ute? Umva, nanjye ntabwo nzi ukuntu bigenda. Nanjye nyine simbizi. Nyine mbwira ko byagenze bite. Abakobwa nawe urabazi nyine, no kwibebeza. Sobanura mu ncamake ngo nyine kubera ikiniga cyinshi umutima nyine uba wakutse. Oya, ni Yaje hano, yaragiye kunyica. Uriya muzimu ntabwo ari umuzimu, ni umuntu. Bigenze bite? Ubwo nyine kiraje gisanga nicaye hano, gitangira kumbangamira ahubwo. Nyikoreshwaho nyine iki? Utaza kiba kinyishe. Nyine utaza cyari kunyica. Ubwo arasubije. N'amaguru. Ngo niko byagenze, amaguru yose n'amaboko cyavunaguje. Ihangane basi. Amagambo hakuri, ntagire ikintu kigucika. Ihangane. Uyu yariyumvira, urebe. Ihangane basi. Ati hangane basi, bibaho. Ihangane, ndagufasha. Urebe ubwaje muhumuriza. Ceceka, wikomeza. Icecekeresha igiko, icecekere. Turabaga turi n'abana beza nyine, tuzi guha agaciro amarira y'abakobwa, kandi kiriya kigwa ngenda cyitondera cy'amarira y'abakobwa. Kirana, ceceka tuganire, ndabikurikirana. Ewe, Uyavugira mu mutima, wumve. Rukabuza, nishe umuti, nishe umuti rwose kandi. Uyu ati umuti, kumva uyu amakuru yari afite, wa muti ndawishe we. Yewe, yewe, yewe! Yewe, yewega, yewega, umuti ndawishe. Yewe ga, yewe ga, yewe! Yewega, yewega! Ko uriya muhungu ashobora kuba yaraje gukuraho kano gakobwa. Niwe warushye gukora wa muti, byari byabananiwe, none we aje yarasingaje gutabara. Nta kundi nyine, ariko posye wenda ni n'Imana ikarengeye. Ariko harya njye n'ubundi imigambi y'ababisha ntaho ijya ijya, nako kagomba kuzavaho. Bivuga ko gahunda yo kumukuraho iracyari yayindi. Uyu yishe umuti atabishaka, mama we, katurore. Ceceka, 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 ndakubwira, ceceka nkubwire. Rebe umukobwa byamubabaje. Ubundi hanga. Aho uzi kubona. Ariko Sha. kunsuhuriza inshuti yanjye Kaganga, umunywanyi wanjye rwose, nari nzi. Mubwire ngo ndenje kumureba none nsanze adari. Mubwire ngo turaza kwa twabonana, ariko wihangane, bibaho umukobwa. Kumbe yishe umuti, navuze ati umuti ndawishe sha, nayo ndasanga wamaze kukica, none dore wari kwicuza kuba wakoze ikintu cyiza. Abantu buriya ku isi bagezwe no guhemuka, tubibaho, katurore. Ni Imana n'ubundi ikunkirije pe. Uyu mugabo iyo ataza, mva kiba kinyishe cyo gatsinda. Aha turiya mugabo yatasabye, ariko birangiye. Iyi ni episode ya kane mwa bantu. Shyizemo arabona ngiye nabi. Ibi bintu mama yanjyanye nzabigenzwe gutaka, mbwire mama, mbwire ko bya bintu cyangwa se ko rwa rugamba ntumye kurwana ko bingoye. Nabi. Ko abonye ko bya bintu bitoroshye, turiya baravuga ngo ngiye ngo njye kumwihoreraho, umwuka ugasanze bitoroshye, kampamagare mere ambwire bamumerewe rero ubugoro mwana wa byagenze bite, akaba yivugira yego mukobwa wa ubwo uraho mwana wa, nuko ukaba yivugira. Ndi kubona ntazabishobora. Ibi bintu ntabyo nyishoboye. Ugomba kubishobora, uko nguko niko ari kuvuga. Kuko nizeho ugiye muri utabishoboye, n'ubundi ubwo waba warakoze ubusa. Ihangane uyishobore, niba na ngombwa ndakoherereza musaza wawe Regisi abigufashe. Ati Regisi niyo ngombwa turaza kumwohereza, ariko gahunda ikomeza, gahunda niyo kwihorera. Ati uwo mwana ugomba kumwihorera. None se mama, Wumve. mwarabipanze nyine uko bizagenda? Urabizi ko ntago oncle agomba kumenya ko Regisi tuvukana. Ubwo rero ube warabipanze neza uko bizagenda kose. Umukobwa we ifite ubwoba, yahabutse, ariko mama we yamaze kwipanga tonsa amukohereza muri ibintu byose biri muri gahunda. Atari n'umupangu urenze njye nabashe kuba nakemura. Tegereza uriya mupangu wanjye napanze ngira niwe mupangu abashe ko yapanga. Sinakugeneye episode ya kane kare, subscribe. Ugomba guhita umwohereza, kuko umva hano haje umuzimu, umuzimu yaragiye. Umuzimu ari kubona isura y'inzuzi, yari agiye kunyica uwo muzimu. Ugomba kumutsinda. Abakinga tugomba kwegera ku mavi, tugasenga cyane, tukabuza abazimu. Buriya igihe gize ngo ni umuzimu, bya bindi by'iwanyu nyine mu miryango by'iwabo. Sore, apana wowe uri kureba iyi filime, urebe. Nigo mama, urakoze. Bagiye kumwohereza vuba Regisi. Regisi nawe agomba kuza ku mission. Nyine Hey. ni ibibazo nyine ariko. Ibindi by'ibibazo byose birahari, ariko ikizimana uko nshaka kohereza musaza wanjye Regisi akaza kumfasha. Regisi bizagenda bite? Ati: "Sa mukobwa wanjye, ibindi nanjye bindekere." Katorore, iyi ni episode ya kane. Tuvuye yigiriya, dore Regisi, Regisi do Regisi, Regisi ari kugenda, yabonye se wabo. Ndangiye ko mbona yambaye imyenda nk'iyo mama yari yambwiye. Ati: "Uyu niwe bandangiye kwambaye imyenda nk'iyo mama yari yambwiye." Uriya niwe. Wabona ari we tu. Aba yahagaze cyane amashami. Urebe. Bite se? Aho wahagarara nkakubwira umusaza umeze bite? Wumve. Yenda ahangaha kuko hari umuntu wabandangiye wo muri karitsiye yanyinze ngo. Ubonye ari njye se? Ubonye ari jyewe se wamugenga? Oya, ariko. Oya, ntabwo ariwe nyine bose nyine, urabona. Kimenya hari inkoko. Uramubona rero, nta kibazo murindi. Komeza umushakira mu. Wamfashe gato basi ukanyereka aho ndara cyangwa se Basi wanyereka aho ukama aho ndara. ndara, ko ubu ngubu nanjye ubwanjye ubu ngubu inzara Abantu babuze yanyishe. barara bajya mu kiraro muri uyu mujyi, ntabwo ari njye ncumbikira ibishwi n'ibisi. Baragangika. Yanjye. Ibishwi n'ibisiga ntibirari wanjye. Nanjye ndashonje, ntabwo niriwe mu rugo. Oya, ariko umbare wamfashe rwose. Ufashe se ko nta bag ufite ngo nyigufashe? Basi. Nagufashe. Njya ngukora imirimo, ukora imirimo byose, ariko nushaka kujya nyishyura. By'abakozi ndabafite, wakeneye yo kunzanaho ibibazo. Uyu mugabo byaramaje, mva ukuntu abwira umwana ruta wacyana we n'ubundi reka ntukanze no sababu. Boris. Uba ni umugome. Singire ninjye wakuye mu rugo Basi iwanyu. Mfasha umpe icumbi gusa. Ese nijya gukwiye kwa nyoko? Kandi nyine wumva umusaza, mbabarira. Ubu ntabwo uri igiteka mutwe, ntabwo uri Oya, igisambo. ntabwo ndi. Ntabwo uri igisambo nkamura, ntabwo ndi igisambo nkamura. Ndi umwana mwiza njyewe. Ntabwo wiba nka Wilson, wapi, ntabwo njya niba. Ibintu byose. Sawa. Ariko Utazamerera nka cobra umwe ku gisozi. Oya rwose, ni ukuri pe, uzakubera mwiza. Uzabikore. Cobra ni urusambo rutobora amazu hano ku gisozi, bararuzi. Aho tugende, wa mugabo azi ngo afashije umuntu. Buriya baravuga ngo dashimwa koko nakamwumva. Nta bantu beza ku buryo havamo hataburamo abakuyobya, nta n'ababi ku buryo hataburamo abeza bakuyobora. Dore muri ba bantu babi, dore dayimoni, dayimoni nawe yarifashije. Mubona wa mugabo w'umwicanyi ahuye n'umuntu amugira impuhwe ku muhanda, ariko ukambwira ati: "Nzajya ngufasha imirimo yose, wowe ujye ungaburira uncumbikire gusa, nta rundi rukundo." Bara warwane wahabonye. Mba nahabonye nyine. Hano niho bita muri famille koko. Nabonye n'akana k'agafamille we kigize akarara ngo kagiye mu mujyi. Mwebwe haramuzaniye umushyitsi. Wera sha, hano hari umushyitsi, ngo muramusuhuze turebe nuko bimeze. Sabrina bati ngo ubundi se bimeze gute ibiki? Kivuye. Rebe. Ubwo rero ngo yasabye ko twamuha icumbi, nuko nyine ujye umufasha umutoze ikinyabupfura azakure neza. Nyamara twe tuzi ko ari musaza we, imipangu yakunze ya papa ya mama wabo. Akivurira. Twazajya bangaha, yego. Nkuru namusanze ku muhanda nyine, mbona ari umwana ubabaye, nuko mbese nk'uko uzi nawe. Uko byaho na byagenze ngucumbikira gakaba kakamuhereyemo. Kujya umenya ko nawe twagufashe, ntukabicinza wa mukobwa we. Ariko ibintu byo kumfatira data wacu, ndi mu nshingano zawe, ugomba kundera. Niyo mpamvu rero nawe n'abandi bose tugomba kubareba. Naba rero ugomba kumfasha tukabarira. Oya, njye ntabwo nareba imbobo nkingiyi, ari kumwivugishwa kugira atazanabikeka. Nubwo atabyumva. Nubwo ari kwikarakasa gutya. Oya. Abakobwa niko babaye, araza kukubabarira, amara arakwereka ahantu biraza gukundira. Urugo ni iki? Urebe. Wamuzaniyemo hano. Undi mwana karibu, mujyana kwereka aho uzajya urara, mujyana kwereke hano ntabwo ari iwe. Ebana rwose, ntabwo mujyana Njye rwose. nta hantu ndamujyana inyuma iwowe. We genda sha, genda. Urumva? Aha ntabwo ari kwaso. Cyane nawe naragufashije wowe umuntu. Urebe nawe twaragufashe do, ariko bitaragenda, ariko do do do, dore n'akajinya do, kugira mwereke ngo arababaye kandi ni musaza we. Umugabo nta makuru afite hano abari, icyo ni ikisore. Abana byacemo, byacemo sister, twabikoze mwana. Ngaho cya kigabo twakijishije, byakunze, byakunze rwose, byose bizakunda. Ugomba kumugaragariza gusa. Habe na gato baramwemeza. Tugomba kubikora Neza. Gahunda yose bagomba kwikora nk'uko mama wawe yabibabwiye. Kuri ufite aho. Iyi mitungo yose ni iya papa sha, fata gutya, imitungo ya papa tuzayisubiza mama we. Bakiri aha, rebe uwo mugabo ahita binjira. Niko ubundi ni gute? Eh? Ya cyumba utatubanga kukira. Ahita ahindura gahunda. Gute twe tuguha icyumba ukacyanga? Aha ni kwa so. Rebe ahindura gahunda, ahindura Ntabwo byongera rwose. Muba muri mu biki? Ah, ubundi nkamwe muba muri mu biki? Nyir'urugo, dore nyir'urugo. Biba byaramubabaje du. Akanga none se ngiye kujya mugenzi. Iyi nzu yigaburamo ibice, ni so wayubatse? Yego kandi koko ni se wayubatse, ariko ari kwimukira nk'aho umwana atabizi. Ariko ntabwo Ndavuze nanone ngo Ntabwo ari papa. umwana arara aho agomba kurara, Wumve. mu kindi cyumba abashyitsi basanzwe bararamo. Wamwumvise? Nta nubwo nta n'impamvu yo kujya mu cy'abashyitsi. Uyu munsi nta mpamvu yo kugira ngo tumutize icy'abashyitsi kibaye icyawe rata. Ntabwo mugusubiza. Noneho uri kumunsumbisha Ngo yimubye cyangwa kumugusuzuguza. Oya, ntabwo mugusuzugura, ndagira musabane siko shaba guhereza urara. Ntabwo ari Nange gikogota ugabanya amashagaga, reka abagabo bivugira b'abakire soni ijambo riba ryanze nyine mukumva amagambo ni menshi. Ebana, gahunda byo nzuri njema tu. Iyi ni episode ya kane, ndetse ni episode ya gatanu. Imana ikomeze kubarinda. Turi kureba iyo abakwite, nanone turi kureba abakwise warusomye, sibyo? YouTube channel yacu wayibonye uri kureba, bayita Wa Kwetu TV. Kanda subscribe. Imana ikomeze kukurinda, bye bye.